keys kongere kumvikane keys kongere ga trending rero Juno aragarutse ari kagaruye keys uri kumva icyo kintu Juno ni ugaruye keys cyangwa keys ni ugaruye oya Juno aragaruye keys nese keys si yakoraga izindi ndirimbo ariko nizibe nkizi ngizi ntago element azaba nominated muri Grammy aha ratandakarira na ukurara kuza zi Grammy ngo ni iki nese element yatanze medi mu muziki hari hit yakoze nk'iya Medi slowly nanubwigize twari gihembo na kimwe muri Afrika Bruce Melody wakoze Katarina Katarina nyine na ba The Ben na bande bose ucyo yakoze ni uthubutu trying kwitinyuka akohereza indirimbo yo ngibe yakigwa akakora ibyo abandi batako yigo nyine ngibe yakigwaho amashyi ariko nta kintu bivuze biriya bibeshya abanyarwanda ari na achievement gutanga umushinga ngo bawutekereze cyangwa bigeho na achievement ihe koko ni nko kwaplying usaba akazi hari giye bakagwa cyane banakaguye nibyo bintu nabwiye abantu hari indirimbo ya Melody yitwa gutera yayo ngo benishize around ari kumwe na Shaggy baravuze ngo yagiye ngo kuri Billboard yageze hose nago yari Billboard magazine Billboard magazine ishizwe n'umuntu witwa Nelson Hanescan ni umuturage ni umuntu nyine witwa Nelson Hanescan baravuga ngo Billboard ndavuga rero ntabwo ari Billboard iriye ubundi Billboard hari Billboard chart ya USA ni no bibona ubona nyine na changes yavuye ahageza none si ya Melody igeze higenda kwatwa yatwabonye ari ya munane yari ya munane eh kutabaye ya karindwi ngo ibi ya gatandatu biya gatanu zamu kutabaye ya cyenda ya 10 cyangwa imanuke iracyari kuri Billboard irihe Yes, reka nongere mbasuze nze mbifurize kumeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo cyangwa se commentaire mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu kamere mu Rwanda masuhuza aho natwe dukorera mere mu bihugu bitandukanye bihana imbibi n'u Rwanda aho mbavuga muri Kenya, Tanzania, Uganda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tutibagiwe n'abantu bari muri diaspora tubabwira ngo turabakunda jumani kibendera kugira ngo tumenye ahantu herere kugira ngo namwe tujye tubasuhuza abo muri Malawi twarababonye abo muri Venezuela nayo hari uwo ejo nabonye hari undi nabonye nawo muri cyagihugu kitangukira aho nyibuka neza idarapo ryacyo riri kunjabuka nitwa Muhire Jason nige mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye hano tubagezaho uyu munsi twagarukanye na Tycoon Ndahiro witurije wambaye jumper ye uri muri Vancouver Tycoon meze ute meze neza cyane ndashima Imana kagashyamba ko tumaze kugakunda turi benshi hano haboro ni fresh night ibi amakuru yawe amakuru wabonye ko bamaze kubimenya amakuru yanjye ni meza nta kibazo kabisa I'm good imihanda ya Kigali ubu nimeze gute imihanda ya Kigali irimo kaburimbo hafi ya yose ejo sinzi akabirozi nabonye ka kavido gato uri kuvugana n'umumotari icyongereza mwumva atazi gusoma wagira ngo nta numva ururimi wagira ngo nta yarwibagiwe kabisa no do content maze iminsi nkora kubera ko ikiganiro nkora kuri televiziyo gisaba mostly nyine uburyo nabiteguyemo cyo gifite amatopic atandukanye cyangwa ingingo turi buganire mu kiganiro ariko nifuza ko audience cyangwa se abantu ba playing a part cyangwa se baba involved muri byo niyo mpamvu mbasanga aho bari nkabaza ko babyumva kuri iyo ngingo rero mu haruko numba nikubaza nko ku ngingo mbere yuko mabaza ku ngingo nkabanza nyine like kumushyira muri mood nka mutizinga just in a funny way kubera ko gitangaza makuru ngo rero gifite slogan yitwa ngo ivuga ngo fresh and fun yeah siko bira bintu
wakoze naje gusanga bijya bibaho cyane ugasanga hari nk'umumotari ushobora kuza nahuze n'umuntu n'ururimi agiye gutwara umunyamahanga we ubwo akitinya kandi ashobora no gukora geste kugira ngo amwereke yenda amafaranga nangahe iki ariko nyine ugasanga we kujya ku introduction kugira ngo bihure ugasanga nabyo biragoye yego rero niyo mpamvu rero nabuse mvuga ati big up to you komereza kugira ngo wende nawe ubyo batinyura amenye yuko niba atazi urwo rurimi ariko amenye ko ashobora gukora geste nayo nago ari impumyi azibone uyu munsi nshaka kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye tutaraza ibyo turaza kwinjiramo cyane ibyo tutaraza kwinjiramo cyane ubwo turaza kuvuga ku bintu birimo uburyo Kiramani yafashije bariya bakinnyi ba filime ba kera abantu bazi muri filime za kera harimo nkuri ya bita Nyagahene ni umuntu ufite amateka akomeye turaza kubigarukaho turaza kureba no kwitwa element uyu munsi le wagiye muri competition y'amarushanwa akomeye ndetse bigoye kubona undi munyarwanda wayo yitabire nawe nzi ibindi turaza kugenda tubigana mu kiganiro mbere na mbere aka kanya nawe ushobora kubasaba imbabazi yago yagamba barire ibyo cyarangiye kuba ejo bundi uwitwa Kiramani yagize gutya hari video isa nka iteye imbabazi cyangwa se iteye agahinda y'umukinnyi w'umwa filime ukomeye witwa Nyagahene avuga ati nge uko mundebe uko ipano niyo mfite yonyine ati boxer nambaye nayo niyo mfite yonyine ati izi nkweto nazo mubona nshobora kuba mfite nazo ubwazo zaracitse ati rero ndasaba abanyarwanda ndetse n'abandi bankunda cyangwa se bakunze ibikorwa byanjye kumfasha iyo video yateye benshi amarangamutima ariko mu kubatera amarangamutima witwa Kiramani nawe byaje kumugeraho niko gufata video aravuga ati uyu muntu mumushakire muhindurira ubuzima uyu munsi agaragaye indi video ari kumwe nawe bigaragara ko yari yamugiye kumukorera isuku muri salo bigaragara ko nyine hari ibyo bagiye gukora cyangwa se bagiye kugaragariza abanyarwanda ira video wayibonye cyangwa se uri umukinnyi wa filime wamuvugaho iki ambo ndavuga ko ndabanza mpere kuri industry muri rusange y'u Rwanda ariyo comedy filime imiziki aba MCs abanyamakuru nabandi wenda ku banyamakuru si cyane ari gusanga industry yo mu Rwanda amazina ntagatunze banyirayo ku kigero gishimishije hari nabadatunze completely kuko nujya kureba ugasanga nka abahanzi ba kera hari abahanzi batagifite aho baba hari abahanzi batabona uko bideplasa bajya mu biganiro hari abahanzi badafite epfo na ruguru badafite aho bakura ubuzima bwabo bugoranye cyangwa se nibubi ariko ndahita mva kuri industry y'umuziki ndatanya no kuba DJs aba DJs bazamana ubuzima bwabo buragoranye aba comedian nabo ntago babayeho neza baracyagenda n'amaguru kurya biragoye ubwo nujya kuri filme ya industry one of the biggest industries mu Rwanda twaye dufite ariko zitakomeje gukipinga consistency bijyanye n'abari bazirimo okay, of course hari abandi baje ba Kiramani batesi n'abandi bashya twagiye tubona amaraso mashya filime barazindi bazishyira mu cyongereza cyane nyine twabonye Flesh Blood ariko ugiye ukasanga ukareba abahozeho banzovu bamukarujanga banyina wambogo n'abandi na bakanyombya n'abandi ntago bakuranye na industry ntago bakipize consistency n'ababigerageje ntago ari benshi ni basekagana ubwo niwe kanyombya wakareba bariya uriya mujama yitwa Sekaganda se sinuza ni kanyombya cyangwa yitwa Sekaganda oya Sekaganda ni nuza ni garasi eh ni te oseburi koko merci seburi koko ni umuntu wakipinze consistency ugeranyije n'abandi bose bazanye nawe niwe muntu wa standinza akabikora cyangwa akomeza gupushinga n'aba esperance ya nabandi rero iyo mvuze nuvuga Nyagahene siwe gusa na nzovu ubuzima bwe ntago ari bwiza cyane bijyanye n'izina yubatse n'iryo yari afite yewe na Mukarujanga yewe na Nyinambogo rero industry yacu amazina n'agatunze banyirayo nti kintu cya mbere naheraho mvuga ariko ntago ari kuri filime gusa nkibonera ya video of course narababaye kubona umuntu w'umugabo ari kurira uri creative umuhanga kuriya kugeza ubwo agera kuri ya level 1 ashobora kuba yarageze hariya muri buriya buzima bubi firstly niwe mbanza ku blaming niwe byavuyeho mbere na mbere hari aho yakosheje hari aho yagenze nabi bituma yisanga hari ariko tu abo bakoranya nawe ese bamuhaga akazi
bamuha akazi gakwiye cyangwa se bamuhembaga yarakwiye n'imvune yatangaga ese nanone ugahita njya kuri part ya gatatu industry yo ya providingaga ibizabafasha gutunga abayirimo ariko nanone for ndongera ngaruke kuri nyirizina nago yaraga planinze neza kugira ngo abe yarinda image ariko image byari amafaranga izina leta gutunze iyo udatunzwe n'izina ryawe ubusekeje uburi igisebo buri umuntu usanzwe in society rero bivuze ngo umuntu wabikoze namugwaye urugero ni Papa Sava ubwo ngo ni Seburikoko yarabikoze yarapushinze birakunda rero bivuze ngo na Nyagahene yari mwiza cyane buri yigeze no guhitinga mbere ya Seburikoko yigeze kuba mwiza imbere y'amaso y'abanyarwanda no baracyari mwiza byahinduka byakunda rero nyibona video narababaye cyane ubuzima arimo boxer isengerita meshe ntankweto yambaye ikiganiro uryo gikoreshwe most wasio yakore yakoreshejwemo ni ibintu bitari byiza ni ibintu bita nago nyine yakwiye kuba yabaye embarrassed kuri uru rwego uriya munyamakuru yakabaye of course okay yabikoze nk'ibimenyetso byo kugira ngo byerekane uburyo ameze cyangwa se n'uburyo agaragaramo cyangwa ku buryo buzima bw'ibugoye ariko niyaza kumwambika neza yari gusobanura situation ari kunyuramo abantu bakayumva kuko kugira ngo umuntu afashwe n'agomba kuba yambaye nabi cyane rero ubona hita mva kuri iyo video yafashwe nge kucyakurikiye video yafashwe iriya video yarebwe n'abantu benshi cyane benshi ariko muri abo benshi bayibonye cyangwa bayirebye uwitwa Kiramani ndanamushimira cyane this guy is amazing this umujama ni igitangaza n'umuntu wenda nsobanuye Kiramani mu magambo make Kiramani ni umuntu n'indwanyi akunda kurwandira inzozi ze uranabibona mu iterambere rye akunda kurwandira industry yuvuze nabi filime arahaguruka gahagarara yuvuze nabi comedy aravuga ati why are you doing this to us nyine ni umuntu ari responsible ku bintu akora n'ibintu akunda yarwanya yatanga ibitambo byose kugira ngo arinde image y'abantu bakorana ntago ari image gusa warwanirira game muri rusange rero Kiramani kuba yaza akavuga ati uyu ni umu grand frère yari impano reka nze mpagoboke swe munyamafaranga kurusha abandi mu Rwanda hari abandi n'abandi ari buvuga amazina ariko wafashe wa text action ni Kiramani gutanga ntago ari amafaranga gutanga ni umutima bivuze ngo umutima wa Kiramani ni golden heart ni umutima utangaje yamufashe yamutwaye muri salon yamwogoshesheje hari akandi ka video nabonye amwifuriza ibyiza yicaye mu modoka umugabo yongeye guseka yongeye kumwenyura bivuze ngo Kiramani akoze investment y'urukundo ariko anything anytime byagaruka in return investment y'urukundo yo gufasha tanze yazamagarukira kwera ko uyu muntu afashe ni bland ni content bivuze ngo ibingi batanze kuri kino gihe bizamugarukira ahubwo kizatangaza abantu bashaka kubona wenda Kiramani atangiye gukorana n'umugabo nka Nyagahene bakavanga ngo arimo aramucuruza ngo arimo aramukama cyane ku makomantera tubugiye kumucuruza yamaze nubwo yamucuruza inshuro 10,000 kubera ko n'uwese yarari mbere uko amucuruza yarari he mbere uko nyina amugira product we yarari he na hantu yarari yarari muri crying byibuzana namucuruza ari injiza you know I'm talking about nabwo Kiramani yakifuriza ikibi Nyagahene amukorebe ira bintu hari benje none se buke abandi batamucuruje nkuko yabikoze cyangwa yabikore so icyo dushima cya mbere industry yacu kwibyiza ikwiye abantu bakuri n'ibiri positive ikwiye abantu bereka leta ko tutari ibirara cyangwa se tutari ibicibwa turi abantu bo kwirirwa duhorana mu dushyogozanya turyongora yavuze ngo you need to give back in society nibyo yakoze ya nibyo yakoze Kiramani yongiye gusubiza muri society yongiye kuba yafasha umuntu yongiye kuba yafasha abantu buri igikorwa yakoze cyakoze ku maranga mutima one ye yafashijwe I mean iyi bwite Kiramani amaranga mutima yabaye affected ku buryo kuba amaranga mutima yabaye affected hari icyo yakoze kugira ngo arinde ayo maranga mutima cyangwa yafashe secondly uwafashijwe ariwe Nyagahene amaranga mutima yabaye attached cyangwa yakozweho ariko natwe bari kureba cya society rubandanya mwinshi twabaye affected n'ibintu Kiramani yakoze yasize isomo yigishije igirya hanyonyo bitanga naye nabafite age cyangwa imyaka iruta ya Kiramani babonye ko bashobora kuzakurikirwa nka kiriya mu gihe byabibonetse ariko n'abatoya yatanze isomo ryiza kuri industry muri rusange nakanyumbya nawe nabonye hari filime nayo bamaze kumucastingamo nabagiye kugaragaramo nabaseburi koko nubundi nabyo bisa nkaho nabyo byatanze indi sura nziza nshaka kugira ngo tugaruke ku kintu bajya bavuga muri sinema bavuga ngo iyi ntaga ari filime mukora ngo iyi ni theatre mukora ubivuga hiki ikintu gituma abantu bavuga ngo ntaga ari filime ni theatre cyangwa ni theatre ababivuga bishwe na filime zo barebye hanze uri kumva icyo kintu za Hollywood za Bollywood za Nollywood n'ahandi ubwo Bollywood ni Nigeria Hollywood ni muri Amerika Bollywood ni mu Buhinde ariko ikintu nanone batazi nuko icyo babona hariya muri filime ari culture ni imico y'ibyo bihugu
You understand? Ni imico y'ibyo bihugu ni plop iterambere kwanza. Ibira bihugu twireho twireferaho byaradusize. Uri kumva? Ariko nanone culture dukina umuco dukina n'uwacu mu Rwanda. Nyine ni amatiku kwa guserera kwa hangaha urukundo ubukwe drama and love. Ariko tubikora kuri standard yacu nyine kureka turi abanyarwanda. Rero ubyita theater uri kubeshya ubwonko bwawe ukabona wenda ari bitangaza wabonye. Bura ntago waruta ikintu utabonye. Wewe byo wabonye hari ashaka kungubize bigutya exactly hano. Uvuga filme gusa. Muri football se tugeze heho muri football. Uvuga filme gusa musically. Dufite abahanzi bari ku ruhe rwego ugeranyije n'ibindi bihugu. Rero bishaka gukora comparaison ngo filme ni theatre kandi dufite n'ibindi bintu bitaragera ku rwego n'abanyamakuru rega. Abanyamakuru zose turi ku rwego nta munyamakuru mu Rwanda urahosting Chris Brown na urahosting Rihanna kandi turi abanyamakuru. None nagaragaza no muri East Africa na none se no. Ntabwo turabikora ibyo bintu. Ibyo turakora nk'atumenya amakuru, hari ibyo football itarakora, hari ibyo music itarakora, twihindukiza amaso ngo tujye kuri movie na filme. Dufiteho twavuye, dufiteho tugeze. Twakunze za Seburikoko, twakunze zande na zande. Twumvaga za theatre za Wera na zande. Bivuze ngo rero hari aho twavuye naho turi kujya. Baduhe igihe ikindi ntabwo tuzakina bitari mu muco wacu. Ushobora gushaka filme zimeze nk'izo hanze mu Rwanda barazigerageza bakazikora. Nubwo zitamera nk'izabariye bijyanye n'uko nyine imico ubushobozi personality z'abantu education ni ibintu byinshi cyane bituma tutamera nk'abariye bashaka ko tumera nk'abo ariko with time tuzagenda twacivinga tumere nk'abo cyangwa se twende kubegera twigarukire kuri music industry yacu uyu munsi twabonye collabo nayo nziza kandi nayo ushobora kuba yavuyemo ikintu isakuyishe nyine giteye amabengeza kubona Bulldog ari guhuza imbaraga na Juno Kizienza bitewe nuko arashize iminsi bavuga yuko Juno ngo yagiranye ibibazo na ba elementi niyo mpamvu ngo baramukatiye ngo yabuze ahakorera bagafata Bulldog ati ni gute ukomeza kwigeranya n'abantu bana bakizamuka kuri umuntu w'ijande ati kora ibintu biri nyine biri hejuru Bulldog avuga ati music cyangwa se abantu abartiste tuba tugomba guhuza imbaraga utitaye ku gihe umuntu amaze muri indasi kwa ko n'ubundi ushobora no gusanga ejo akurushije FM cyangwa se akurushije izina kandi ari kubera ibikorwa ati umunsi reka dukora ibikorwa kurusha kumenya ngo unageze mu muziki ryari tujye gukora iki iri aba combination ayibonye gute ni combination nziza cyane ni combination isize ibintu birenze kimwe kuri set cyangwa se mu bantu ndetse no muri industry first ni indirimbo yitwa puta niyo title y'indirimbo igaruye Juno Kizigenza suko yari yaragiye nuko abwo abantu twibagirwa vuba tumufata nk'u taruhari bijyanye nuko nyine ntaga ari gushamburiya cyane ariko hari igikorwa yaherukaga kingenze cyane yakoze album yise yaraje iri hindirimbo 17 kandi ziri hit zabe successful uyu Juno Kizigenza indirimbo we naravuga ngo yagize impact cyane yaherukagamo ni indirimbo ari kumwe no witwa Bruce Melody ndetse na Kenny Sol ni indirimbo yise igitangaza uri gitangaza narabona rero umuhanzi wese uri wise cyangwa uzubwenge aho kugira ngo asore proje ifloping yategereza ariko ntatinde kuko nanone utegereje ugatinda abantu barakwibagirwa kubona nk'umuntu umeze nkaho urimo kuba upcoming cyangwa se umeze nkaho uri kuzamuka ariko Juno ntabwo ariyo reaction abantu bagaragaje Juno yaje nyine yaje with the right time yazi igihe cyanyacyo ntabwo yari yarambiranye ngo ahere cyane ariko yongeye kuba yagaruka bivuze ngo rero byamugaruye ku isoko ariko ntagaje ku isoko imbokoboko cyangwa nagazanye produit imbi ni produit yakiranywe yombi guhera muri introduction yayo agatiza kasotsa ka video ka 9 minutes ka Juno na Bulldog abantu bagakunze indirimbo itabana released cyangwa itarasohoka icyo bisize cyambere byongeye kugarura Juno kuri map y'uruhando rw'umuziki nyarwanda kabiri byongeye kugarura mu producer yitwa Prince Keys bira Prince Keys muri producers zasohotse uyu mwaka hari yitwa Siko se yakozwe na Element hari yitwa No One yakozwe na Element hari indirimbo yitwa Golo Molo ya Pasi Kizito yakozwe na Element hari indirimbo yitwa Moromita yakozwe na Element hari indirimbo wenda yitwa Mirere ni ya Element yitwa Sekomani ya Element n'izindi Element yarari kudomina cyane kuva uwitwa Prince Keys yava muri Country Records akajya mu icyo yise Hybrid Music ariyo akoreramo cyangwa se inzu ye yarataramo n'indirimbo iza yego gusirikira mu bantu kakaje mu matwi y'abantu Keys kongere kumvikane Keys kongere ga trending rero Juno aragarutse ariko agaruye Keys uri kumva icyo kintu Juno ni ugaruye Keys cyangwa Keys ni ugaruye oya Juno agaruye Keys
Nese kizi si yakoraga izindi ndirimbo ariko nizibe nkizi ngizi. Kizi ntago yerekeye gukora indirimbo. Hari nakoze ngo ndi tinya. No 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 no. Yamushikiye yayikoze. Ariko ntago yageze impact nkiya puta. Juno agaruye kizi kuri move nubwo wenda element yakoze ibikorwa byinshi cyane muri uyu mwaka kurusha kizi ariko byibuza kizi at least yongeye kuba yagaruka. Ariko nanone kindi twongeye kumva za ndirimbo zitari indirimbo nyine ziri aho gusa. Tonye indirimbo ya topic. Indirimbo ya title nyine. Ivuga ku bintu bihari n'umukobwa nyine muravugana umunsi ejo uramwumva hangaha amafaranga urayamutangaho ariko nta kiri gusubiza ni return. Nanone twongeye kubona n'ubundi nyine Bulldog yongeye gukonfirma ko ari umuhanzi wa generation zose. Iza kera izubu. Kuko kugira unatinye ko Bulldog yakoze akazi gakomeye muri indirimbo yitwa Puta. Juno kizigenza buriya ni umuraperi. Iyo bishatse ararapa. Uzamwumve mu ndirimbo yitwa Waki Waki yararapyemo. Ariko buriya akaba n'umuririmbyi mwiza ku buryo ari gushyiramo indi verse muri Puta. Ariko yumvise ibyo Bulldog yaririmbye yumva ntacyo yarenzaho. Ahita atanga kalasi gusa. Mwese kuri biriya bintu Bulldog yaririmbye warenzaho iki? Cyaba ushaka kwiyenza. Nyine yarayifashe arayikomeza. Juno aravuga ati nkanjye nze ndapesa. None se nkuri iki? None se nshyiraho verse? Reka ndirimbe. Indirimbo ari guhinduka filime. Okay, ni indirimbo nziza. Isize impact nziza ni indirimbo isiba hit mu gihe gitoya indirimbo nubundi ije guhangana n'indirimbo zari zabanje kandi nziza ubu ngubu Puta na Sikosa nubwo imwe yabanje gusohoka nubwo imwe yagain in viewership nubwo imwe yabanje gutegurirwa na stories mbere yayo na nyuma yayo hakaba stories zatumye nyine ibooming ariko Puta muyitondere Puta igiye kwiruka nsabantu urabibona yamaye nkawe Puta urayi bresi ya maye ndabikubwiye nk'umuntu wabyize Puta igiye kuba indirimbo rwose igiye gushamburiya cyane Juno is back Runner Music is growing Kizz is back with this project yeah this all I can say inkuru nshya mu banyarwanda cyangwa se muri music nyarwanda nuko twabonye uwitwa Element uyu munsi yabashije kuba yagiye mu kitwa Grammy consideration aho uyu munsi tubona ku kirangantego cyangwa se kuri post yashyizweho hariho indirimbo yitwa Mirere ishobora kuba nk'aho ariyo wenda yamuhaye amahirwe yo kuba uyu munsi yajya kuba nominated ba ni nominated cyangwa ni consideration ni kuba umuntu bakimuhiye agishakishwa cyangwa mu bidusobanura kwa abanyarwanda hari ukuntu babibonye ariko niba bisobanukirwa neza abanyarwanda bikitiranye ibintu buriya mu music y'u Rwanda umuntu wabaye nominated muri Grammy yitwa Deo Munyakazi we yabaye nominated Deo Deo Munyakazi akoringa bintu bya gakondo none Deo Munyakazi yabaye nominated ariko ntago yigeze atwara Grammy kugira ngo wenda mvuge kuri bintu bya consideration abantu bareke kubyitiranya cyane fata telefone yawe wenda utagira ngo ni njyewe bihimbye andikamo Grammy Awards barakwereka amateka ya Grammy ubundi Grammy iryo jambo riva kukitwa gramophone gramophone ni igikoresho cyakoreshwaga mu gucuranga umuziki rero batanze amazina menshi icyo gihe muri iyo myaka bahita byitwa Grammys rihagarariye gramophone gramophone ni igikoresho cyakoreshwaga mu gukora iki mu gucuranga umuziki Grammy nibyo bihembo biri expensive cyangwa nibyo bihembo bifite agaciro ku isi kurusha ibindi hari za BET hari za Oscar wenda nibya filime cyane nubwo bijya bishyiramo abasportive n'aba musicians hakaza za BET za MTV EMA nizo muri Afurika n'ibindi za MTV Base n'ibindi ariko uvuze Grammy uravuga ikindi kintu uravuga nyine aho nyine nyine se niyo stage ya nyuma umuntu abageze kugira ngo abe yawininga nicyo gihembo ni nka Ballon d'Or muri football wegenda Grammy mbwire ngo amateka ya Grammy Grammy hano ndi kubona Grammy Awards prized as Grammy and often referred to as the Grammy and Award presented by Recording Academy of United States to recognize outstanding achievement ya Academy gato isomo iryo shuri ritanga Grammy kugira abanyarwanda tujye tuba Recording Academy of the United States The Recording Academy of the United States iryo ni ishuri ry'ubugeni cyangwa se rya art kandi Grammy ifite members cyangwa se abanyamuryango ni nk'uko wakumva ngo ku ishuri rya Nyundo ritanze igihembo cy'umuziki nyine baba bazi ibyo batanga ibyo ari byo ariko nusubira ureba imyaka ryatangiye muri za mirongo ingahe iyo ngiyo za 58 niba ntibeshye ngaho urareba ubwo ngubwo
ndashaka kugira ngo tuveho ngaho kuri background ya Grammy nyine tubone ukuntu ari ibintu byahereza zamani. Zamani cyane. Rero Grammy consideration nta byacitse. No, uragenda ugatanga mishinga yawe, hari ibyo usabwa, hari amafaranga utanga kwa applying. Grammy consideration ni nko kwa applying. Kandi cyangwa bakavuga ati abantu bose bafite YouTube nimutanga ibiganiro mwakoze turebemo ko bifite ubuziranenge wenda bijye guhatana. Yego. Uri kumva iyo process. Rero Grammy consideration ntago ari achievement. Ntago ari ibintu umuntu yakavuga ngo ari achieving, ni achievement. Genda kuri post yanjye. Hari kuri Instagram yanjye, kuri Instagram yanjye ari post na post inze. Unsomere ibyo bintu ndakubwira nyine uburyo Grammy consideration ni nko gutanga ikintu ngo gibe gitekerezweho ko hari ahandi cyagera kugira kigiye guhatana. Ni byiza kuba yenda ya trying cyangwa se ya moving out of the box, akagenda ga approaching, agasaba meeting imishinga ye kugira ngo bayitekerezeho cyangwa bayigeho. Kwiga kuba yatanze umushinga ngo wigweho ntago amaze kwigweho ngo utsinde. Nanjye natanga uwanjye ngo bawigeho. Nundi yatanguye ngo bawigeho no gutanga umushinga kugira ngo ensomera post ubwo ni ihera ni post ya magambo ya Grammy nyine urayibona hano ni ihe muri zinora uraza gutya dore ni ingi. Okay, bavuze ngo byaba byiza oya hera iyo ina postinze kwanza iyo na postinze ayo magambo ano magambo hejuru y'icyongereza. What does Grammy consideration means? Grammy consideration bisobanuye iki? In intro is work that has been submitted for consideration. Yego, no ni na akazi kafashwe kagatangwa kugira ngo karebwe kanigweho. Ngo that entry is sent to the members of the recording academy. Yego, icyo kintu watanze ucyohereza kuri members ba recording academy. Kuko nakubwiye mbere recording academy ntabwo ari ibintu biranga bafite abanyamuryango kwanza. Ugomba kuba uri umunyamuryango. Yego. Assume criteria to be voted on. Wowe utanga icyo gihangano uba wasyumye ngo cyangwa ubutekereza ko cyujuje ibisabwa kugira ngo kibe cyakora iki cyatoranwa. From those votes, nominations for the each category are delivered. Being Grammy nominated is prestigious achievement, but simply being entered is not. Subiramo ko kabora nge nasakorinze nashyizeho boro y'ubururu. Namaje gusobanura category are delivered. Being Grammy nominated is a prestigious achievement, but simply being entered is not. Kuba wajya muri Grammy muri category za Grammy na twenda best artist, best songwriter, song of the year ni byagaciro. Ebana ni nyine ni achievement. Somera hasi noneho just being entered. Best being entered is not niho bigarukira. Yego, nuno kuba winjiyemo gusa muri Grammy bihagije nyine ntago cyo bivuze. Nubaza kuba winjiye muri Grammy gusa nume nominated nyine hari ngo nyine no kuvuga ngo consideration kuba abaye considered na Grammy cyangwa kuba batanze ibihangano ngo byigweho na Grammy ntabwo ari achievement. Ibyo singe ubivuze, ibyo ntabwo ari inde ntabwo ari ubivuze. Iyo ni Google Wikipedia iragusobanurira kubwira ati bigenda uku ugatanga umushinga ukigwa hangaha. Kuba nominated wenda nka Deo Munyakazi perfect ni achievement, ariko kuba watanga igihangano cyangwa kigweho ntabwo ari achievement. Nkuko nanjye nkurikije process protocols amafaranga nkayatanga nkakora igihangano wenda kiva muri uyu mwaka wenda mu kwambere kugeza mu kwa kanga uko byisabwa byose Grammy nabyohereza abavuga ati yego umushinga we wakiriwe. Ariko se kuba umushinga wakiriwe birahagije? Bizatsi ntizi bo bagomba kuzazitanga ni email sent nuba ngo email yawe yasendizwa yagezaho yoyohereje. Ubwo iyi kanukanya ni email nuko hano ubanza kano gaposti kagaragaza yuko email yawe yawe yego umushinga wohereje twawubonye ni turawusoma. Iyi gonyine umushinga twawubonye ni turawusoma baza bizagaragaza ko bawusomye mu bizava muri resulta ni tumone yabaye nominated yagiye wenda ngo muri yego nyene yanditse ati category zigasohoka rega best artist nanubwo bamushyira mu banyamerika African act. Munyafrika wenda umeze gukurikirana gukya performance element LR aha n'indirimbo yitwa Mirere
saba yaba achievement ariko yatanze umushinga na Bruce Melody ari kutanga kuri sowe na The Ben ari kutanga nanda akawutanga na Kid Gaju nanda akawutanga bikigwaho muri iyo mishinga bakareba umushinga niba wujuje bisabwa utuvuga ntago urabyuza kobera ko ntago barawo nomi ntago barawo barana announcing nabonye abantu The Ben ya postinze ngo Grammy Boy baya Bruce Melody ba DJ Brian nabandi ariko they don't know what they are posting. This is not a Grammy. They don't know. This is not a Grammy, man. Oh no, go ngo muri Grammy. Grammy na easy, bruv. Uziko nuzi na wajatanzi. Yafsa mo ya kujenga ngavi recognized. Inde. Diamond. Yatanzi mishinge nengo yigyo. Harinde rimbako nyono mono. Omuri South Africa. Iba yitwa water. Mushinga mwiza cyane urimo saxophone burenze kandi water wegeze gutwara na Grammy. Ariko Diamond yatanze umushinga ngo babigeho basanga ntago ruje bisabwa. Ahubwo ngiye bino ahubwo ndabona ahubwo bisa nkaho umuntu yabyinye mbere y'umuziki. Ahubwo ngiye numvaga ahubwo bibaye byiza bwa gasora ga post baramaze gukora consideration. Wende cyakoze. Wende ayo no yagiye muri category abanyarwanda akavuga ahita bakubita ati yagiye muri category kabakaba ariko ngo bangu batanze umushinga ngo wigweho. Results. Urabizi neza yampaye nkawe ntago element azaba nominated muri Grammy aharatandakarira na ukurara kuza zi Grammy ngo niki nese element yatanze medi mu muziki hari hit yakoze nk'iya medi slowly nanubwigizi twari gihembo na kimwe muri Afrika Bruce Melody wakoze Catherine nyine na ba The Ben na bande bose buki yakoze ni uthubutu trying kwitinyuka akohereza indirimbo yo ngo ibe yakigwaho agakora ibyo abandi batako yigo nyine ngo ibe yakigwaho amashyi ariko nta kintu bivuze biriya bibeshya abanyarwanda ari na achievement gutanga umushinga ngo bawutekereze cyangwa bigeho na achievement ihe koko ni nko kwaplying usaba akazi hari giye bakagwa cyane banakagwe abantu bose nago ba applying rero bitewe n'impamvu zitandukanye cyo yakoze nuko applying atanga prestigious achievement but simply being entered is not bahita banagukebera uravuga ati wowe kuba watanze ngo winjiremo bagutekerezeho kuba nominated ni ikintu gitandukanye nominated niba bavuze ngo you are nominated wahiswemo watoranyijwe ariko consideration nyine consideration irasanzwe harya wowe hari indirimbo ugiye nawe ushatse wayo nanjye nakohereza umushinga nyine nkugiza protocols yari amafaranga utanga transaction ukora waciye aha ngaha avuganye na runaka avuganye na timu atariko rero hano mfite agaproje nakoze kitwa mirere ndashaka uzakohereza okay kurikiza ibi n'ibi ngibi ukohereze papa nibyo bintu nabwiye abantu hari indirimbo ya melody yitwa gutera yido ngo benishize around ari kumwe na Shaggy baravuze ngo yagiye ngo kuri billboard yageze hose nago yari billboard magazine Billboard magazine ishizwe n'umuntu witwa Nelson Hanescan. Ni umuturage. Ni umuntu nyine witwa Nelson Hanescan. Baravuga ngo Billboard ndavuga rero ntabwo ari Billboard iriye. Ubundi Billboard hari Billboard chart ya USA. Ni no bibona, ubona nyine na changes yavuye ahageza. None si ya melody igeze higenda. Kwatwa ya twabonye ari ya munane. Bari ya munane. Yari ya munane. Eh, kutabaye ya karindwi ngo ibi ya gatandatu biya gatanu zamo. Kutabaye ya cyenda ya 10 cyangwa imanuke. Iracyari kuri Billboard. Irihe? Irihe. Ubwo ngira ngo Billboard ihe. Nyine yihe. Hariyo bita Billboard magazine. Ntago ihuriye na Billboard. Rero bano bajama. Nge nahise mu nzira yo kubwiza abantu kuri. Buriya nanjye nagira gatimu. Ariko nabivuyemo. Uyu munsi gaho irya. Kubera urukundo nkunda abanyarwanda. Oya nahara gatimu nafanaga. Naho ati ibantu. Iyo timu ikajya ikora n'amakosa simbivuge. Yamwe wakurakaje sha. Oya ntago nakaje. Ariko nge narebye mbona ndacyari muto cyane. Kandi mbona ibintu by'amatimu hari icyo byica buriya uzi ikintu byica kugira timu nabibonye mu gihe nari ndi muri timu hari ibintu nabaga nshaka kuvuga simbivuge kugira ntababaza abo dukorana ariko hari audience birenganiyemo bivuze ngo rero kugira timu ni byiza ariko kutayigira ni byiza cyane kurushaho hari ibintu Imana izakubaza yego mbungumye ndi free kuba navuga ikintu cyose nshaka cyose ku muntu ushaka kandi nari kumubeshyera nandi no kumuhimbira ariko hari abantu bafite batafite ubwo bwisanzure bwo kuvuga uko babyumva bitewe naho bari kubarizwa
rero ndashima Imana sinyire muri abo ngabo ndo umuntu wigenga ibitekerezo byanda bidrivinga uko mbishaka kandi nziko my ideas n'abantu bamwe mwanya yo kunyumva abumva harimo akantu Jackson yo tubwizanye kuri arakano kaba karimo wenda ari abantu barakwanze gufata conclusion ngo aha ngo tayikuno ya ariko ngiye nkubwira ibintu nk'umuntu wabyize element n'inshuti yanye ndamukunda ariko na achievement na unchine ngiye ko nagira ari achievement kuba atanga umushinga ngo be ufite intege se nk'uchine consideration ari bisanzwe biraho ngaho tugana ku muzozo w'ikiganiro cyacu wabwira iki abahanzi nyarwanda muri rusange cyane cyane ko muri iminsi umuntu yashaka kuba yakwitinyuka akajya gusomiza anyways noze namubonye ku ndirimbo ya DJ Neptunes Bruce Melody yabaye featured kuri album ya Neptunes izasohoka we n'undi musore na Bayani ya bivuze ngo ni byiza nyine ibi ngiye byifasha umuhanzi gukura na achievement ariko ubwo batangiye kujya profita n'abastar cyangwa se abantu bizina abariya nabyo ni byiza ibyo ni byiza nibyo tugomba kubikomera amashyi ibingibi mu gihe bidakomeye gukomera amashyi nabyo tuvuga tuza tugakubura ingingo tukazisesengura tukazivuga neza ariko nibyo kwishimirwa ya tayikureka mushimire cyane wakoze ku kiganiro cyangwa se wakoze ku butumwa uduhaye buriya ndizera neza ko benshi bazagera bakubamenya byinshi murakoze cyane thank you.